Ibihe byiza nshuti bakunzi ba Bingwa News TV aho muherereye hose. Uyu munsi turi tariki 12 ukwezi n'ukwa gatandatu umwaka n'2024. Muri studio ngendi Patrick Maisha nanjye ndi Boni Buranga. Boni waramutse. Aramutse neza ndakomeye nta kibazo. Waramutse Boni? Aramutse neza. Bwakeye. Bwakeye na mahoro. Bameze neza uretse imbeho nyinshi hano hanze. None sa ubwo turi mu gihe cy'impeshyi ariko urebye uburyo imbeho yabyutse kugira ngo imvura igiye kugwa ariko buriya mu kanya izuba riravato. Akenshi hari igihe mu mpeshyi hazinduka ubukonje izuba rikaza kuva gusa nta kibazo nyine tuba tugomba kubibamo ariko ejo bundi nabonye Meteo Rwanda yaratangaje ko muri iyi mpeshyi hazaba hari izuba rikaze cyane Ngo hazaba n'ubushyuhe bwinshi cyane abantu babyitege ubushyuhe bwinshi ariko Kigali ho buriyo nasanze i Rubavu ntabwo ari cyane ariko urebye i Kigali ho hari ubushyuhe pe. Reka dusuze rero abadukurikiye tubifuriza kugubwa neza tunabaye ikaze mu biganiro byacu kuri uyu munsi. Nawe ndabona umeze neza nta kibazo kandi uri tayari. Ndi tayari arya rigiye kuvuga ibyo rigiye kuvuga kambereki. Ndi tayari kabisa, ndi tayari kubaha amakuru. Ndi tayari kubaha amakuru. Mu by'ukuri katubanze twamamaze gana iduka Samsung 250. Ubu twageze mu mujyi wa Rubavu dukorera hariya hafi yo kwa Rujende kuri etage nshyashya ihari. Urahabona icyapa cya Samsung 250. Tubafitiye telefone. Ejo umuntu ari kumbwira arambwira ati nahaguze telefone ibyo mwavugaga nibyo umuriro rwose nitwibanire. Ubuhamya bwatangiye urumva y'ubuhamya bwatangiye rero nawe ukamamaza abantu bakubwira bati ibintu bimeze neza umva nawe wishimye urumva. Nibyo ejo hari umuntu wambwiye arambwira ati naguriye telefone mu by'ukuri ikintu bita umuriro rwose nitwibanire. Tubafitiye telefone rero zitari zazindi zo mu mwaka w'2022 cyangwa 2023 ahubwo ni 2024. Kuba ufite telefone ya Samsung waguze muri Samsung 250 ntugombera kugenda ngo ugiye gushaka cameraman ngo agufotore akareka. Rwose ukoresha telefone ufite ya bundi bukuka burangiza amafoto yose. Umuriro ni iminsi mike ni 2 utarongera gucaginga. Telefone zacu zifata 4G ibone internet. Dufite Samsung Galaxy A04 A14 A24 A05 A15 A25 A35 A35 ndetse na iPhone zose zirahari. Garanti kugira ngo telefone yawe ipfe wayiguze kuva ku munsi wa mbere kugeza ku myaka 2 ubu ushobora kuyisubizayo bakakuguranira imyaka 2 yose iminsi 770 ingahe. Kiza cyo gukorana na companies zimaze igihe kandi zizi icyo zikora kandi bikurira telefone ku ruganda. Tubafitiye kandi n'ama accessoires ubwo ni chargeur za original, écouteurs za original, pochette na anti-block byose ni original kandi ku giciro gito cyane. Dukorera hariya kwa Rujende kuri arete. Murabibona ku mashusho turimo gushyiraho, abahazi n'abatahazi murahita muhabona. Ukeneye ibindi bisobanuro ni kuri 0788 31 68 ejo nahoze mbona n'abantu bo hanze barimo kumamagara bati dukeneye telefone. Ushobora kongeraho akamenyetso ko guteranya 25 kuko twabanje 0. Reka dukomeze n'ibiganiro byacu bya mu gitondo tugira ngo tubagezeho amakuru yarayeho nabyutse.
niko bimeze. Hari byinshi tuza kubagezaho, turahera kuri update zivugwa haba hano mu mujyi wa Goma, haba mu bice bitandukanye na za Kinshasa turahagera. Umujyi wa Goma wo uracyari ikibazo, noneho ibintu byagiye bihumira ku mirari. Mu by'ukuri muvandimwe, amasasu nanone byo binarenza amasasu. FRDC yakugendeye igira itya ijya mu mujyi rwagati, hano mu mujyi wa Goma mu masaa 12 saa 11. Imodoka zose mugomba guhagarara, moto zo ziba zatashye zahunze zagiye. Barangije bati buri wese n'ibyangombwa bye. Muri Kongo ntago bagira indangamuntu cyangwa baketsemo abanyarwanda ngo niba zamvugo zabo. Muri Kongo ntago bagira indangamuntu ngo ni carte d'électeur, baheruka irangamuntu ko bwa Mobutu. Berekana iki suko icyo gihe yitwaga carte pour citoyen. Berekana iki ubu? Ni karita y'itora. Niyo udafite utarageza ku myaka yo kwemererwa gutora. Ubu ngo ni agatutu. N'ubundi ubu ni agatutu. Abakiri umwana. Harimo ko batora mu myaka rimwe mu myaka ingahe ba rimwe, ariko ngo kuri meri bajya kuzitangirayo da. Bajya kuzitangirayo. Igihugu kingana kuri aho ko umuntu akabona ndangamuntu. Na Kisekedi. Na Perezida Kisekedi nta ndangamuntu agira. Na perimi ntawe yagira. Akajagari. Na perimi ntazo bagira. Ubwo rero bahagaritse abantu bati mutwereke ibyangombwa. Uretse wumve. Kongo inaharibika sasa hivi kuna tunama makarte kwa Andre President kila mtu kila bisi. Kwa watu waoneshe karte. Waklia na washoferi wote. Abubize. Do abasirikare bahagaritse abantu babonye. Hano ari kuzamo indirimbo ntashaka. Urujya n'uruza. Uretse wumve. Bonsoir groupe. Sasa iko amuru hapa, bariere iko hapa. Ava upite ni kukufuye. Hatujui kama ni security wanatafanya hapa katikati ya ville. Hapa sasa 19h46 ava upite ni kukufuye. Donc tunakosa kama ni vitu gani security ingewa kule Masaki au Mbambiro mimi banakaa ifanyia hapa njoo kuamuru hapa. Tuwe kama nini ma distraction simple. Merci groupe tu commenter pale. Urabyumvise ngo security yeraga iyo ngiyo za Sake no mu Bambiro bambura abaturage none babizanya no mu mujyi rwagati. Ntituzi byari byo. Ariko hari kwitwazwa buriya. Uretse tuza. Turaje tubivimuse. Dekada. Ça y kwa muru c'est grave. Basoda ba policier banatia barrière. Kole kaza ko pesa kaka mai. Bazo senga mai bafuye ba véhicule batu bazo fie ba gode banini. Après bo pesa mai nde boleka. Ba bisi ba mitu kanyosa déplacement zote na amuru hawa. Ifo ba pesa mai ba pesa nini nde baleka. Siwe kama Goma tunakuwa mbitu gani tena hapa. Saa 19h51 minutes. Njoo akitoa tunapitika hapa kuamuru hapa. Saa moya na 50 tunyana nabizanye kare. En fait abantu batekerezaga bati bari gufiya wenda ibyangombwa kubera ko bikanze umwanzi. Kuko nanjye nari Rikada. nicyo kintu cyambere umuntu atatekereza. Wowe mujya wasanga afite passport mu mufuko. Passport yari 150,000 francs congolais. Batangira kwambura sasa. Tanga amafaranga utayafite kubitwa. Urumva? N'abaturage bari kubikorera. Akavuyo karaba niyo byageze ku bayobozi hejuru bari babatumye arabwira ati maze kubona ngaye ayo mwabonye mutahana yo ngaye mukure bariyeri mu nzira.
akaga gakomeye cyane. Nyamara uyu mujyi wa Goma uko abayobozi baba abigisirikare n'aba leta bakomeza kuwutezamo akaduruvayo niko bizabagarukana bakawuramo control kuko ukanda umuturage cyane wamara kumugeza hahandi yumva ubuzima bwanze garukana byanze bikunze. Icyo ni kimwe. Kabiri, abaturage bari gutabaza, nyabuneka abayobozi, nyabuneka abayobozi mwadufasha ko tubona ibintu bimaze kuba bibi, ko tubona ibintu bimaze kuba bibi. Abajura bameze nabi. Au 7h30 c'est vrai hatuseme mwalikia 7h njo mwenye iko protege mais ninakutanaka 7h bamingi tunafikia limoya na saa tuko batano bakumi makumi mbili fasi moya inaweza pima kutusaidia kadogo. Kiongozi mjini wajua urumva bisigaye bibasaba kugendera mu matsinda, bageze igihe cyo kugendera mu matsinda abantu 10 kugira ngo byibura uwabatera bitabare. Yego. Urumva noneho muretse wumve wakitembea katika makata wakiverifia wale ambao wakiona mtu akiweza kutembea na silaha wanamkamata, inaweza kusaidia amani kurudia. Lakini kisha siku fulani maana ndio problem yetu tunakuwa katika nchi yetu, tunakuwa kama kitu tunasahau. Urumva ikibazo gihari na baravuga bati nyabuneka turashize, ariko nanone ngo hari abasirikari bagenda n'imbunda hirya no hino mu makaritsiye. Urumva bagenda n'imbunda nta kibari. Abo ngabo nabo barakekwa kubakora iki, kubakora ayo mahano. Urumva bivuze ko umujyi umeze nabi. Urumva abashoferi babandi bafite amafuso bakorera za Masisi za Kicanga zahe bazana ibyo kurya, bavuze bati icyo bita trakaseri bigaragambije bavuga bati imodoka bazigumisha mu rugo, bavuze bati imisoro badusoresha ni myinshi irenze iyo leta yateganyije. Kandi uko bigaragambya banga gutwara ibyo batwaraga urumva umujyi wa Goma uri encerclé nta handi ukura. Nivuga ngo bangaba bo biyahuraga bakagenda ariko bararambiwe kandi koko bafite ukuri. Ubuzima ni bushoboka ntabwo bushoboka. Yego. Nivuga ngo imodoka yasoraga amadolari 20 irasora 50, yasoraga 50 irasora 100, iyasoraga 100 ndetse wumve kandi kaliwa na waasi wa M23 na pia hiyo yenye kudhibitiwa na serikali ya Kongo. Alichukua muda huo kwa kuomba wanabunge wa taifa wa jimbo la Kivu Kaskazini kuendesha utetezi jimbo hili lichukuliwe kama jimbo lenye kukumbwa na janga la kiuchumi. Na walika hapa kumsikiliza. Kisha kuona trakaseri inapita na kuona kama tumeshalalamika ya kutosha kupitia kwa liwali na kuandika hata mabarua, lakini tumeamua sisi kama transporte tunaweka gari zetu nyumbani hatutumike, na si kama njala itatuua tuue sawa wengine, lakini tunapana kwanza matumu ya 2 semaines hatutatumika. Anatanga tupate solution ku probleme revendication zetu. Basi gari ilikuwa nalipa $26, leo tunalipa $70. Gari ilikuwa nalipa $30 wanaitia $80. Gari ilikuwa nalipa $50 wanatia $120. Tukaenda kuona liwali akatuambia kama tutapata majibu. Hadi sasa hiyo jibu hakuna. Tunakuwa na trakaseri mujia yenye tulifikishia wakubwa bila jibu. Tunakuta kama inaendelea tu. Alors tunasema tusimamishe kwanza kutumika muda wa juma 2, labda wakubwa watasikia na watuletee. Na wakaaji wa Nyamita
urabona ko bahagaritse ibikorwa byabo, ingendo zabo bazihagaritse, baravuga bati turamburwa, ibiciro byabaye byinshi, imodoka yasoraga amadolari 20 bayishyize kuri 76, yasoraga 50, ubu ni 120 gukomeza. Ni ukuvuga ngo ahangaha ni muri leta, ni ngo aba bantu baragowe. Ntabwo wajya muri M23 muri Enoza M23 ngo ubure kubasorera, none bo babaho gute? Urumva none bagera muri leta naho bagasora, asigaye kaza muri za trakaseri ya mafaranga abazarendo bagenda babambura no bakicara bakareba tese turimo turakorera iki. Twandikiye inzego za bwite za leta, abayobozi nta kintu badusubiza, ahubwo ubundi babasubiza ayo mafaranga bayaryaho, nta kintu babasubiza. Ahubwo ikintu kigiye gukurikira bari inzara igiye kuvuza ubuha mu mujyi wa Goma byanze bikunze, kuko aba bantu bagiye guhagarika ibikorwa byabo mu gihe cy'ibyumweru nka 2. Hari ikintu kiri bugaragare, icyo bari bamariye umujyi kiraza kugaragara, kandi noneho aba baturage nabo bigoma batamerewe neza, bajengerejwe n'izi nzego z'umutekano n'abitwaje intwaro, ntabwo bari kwihangana kwabo hari aho kuzagera kugarukira. biteye ikibazo Boni. Ahangaha twari mu mujyi wa Goma, twanatinzaho cyane tubereka aho umujyi uhagaze, nako tunabwira abajyayo kwitonda, bakagenda bitonze, ko uyu mujyi ntabwo umeze neza. Uyu mujyi ntabwo umeze neza, adata kwa kagaripe kaje kabisa. Ni umujyi wari umaze iminsi unaberamo inama zo kwitegura ibitero bikaze. Leta yo ishyize imbere imirwano, kwitega niba kwitega ibigiye kuba, tukazareba niba hari icyo iyi leta izageraho mu byo yiyemeje cyangwa yemerera abaturage. seko amazi atari yayangera. Uriya rero ejo twabonye imirwano muri biriya bice bya za Kanyabayonga, ariko mu by'ukuri bari kugeragereza hirya iriya, ariko ahangaha byanze mu nkengero z'umujyi wa Goma. Tubanze tugere Nyiragongo habyutse amahoro muri teritwari ya Nyiragongo, teritwari ya Rucuru ejo ko kabayera, ariko hamaze iminsi havuga amasasu, hari gukozanyaho. Ejo sinza gashya wenda ku munsi w'ejo ejo habaye amabombe yararashwe pe. Twari tubigarutse mu makuru ya nimugoroba, ariko mu by'ukuri FRDC ishobora kuba yakubititswe yakubititse. Amakuru mfite none ahangaha ku mugoroba y'ibyabaye ahitwa Busukura na Maryanga, na Maryanga, urumva? Inka data, aho ngaho habereye imirwano ikomeye, habereye imirwano ikomeye ku mugoroba. Icyo turababwira tuti amabombe n'iki byose, ariko noneho barasanye kurasana. Iyi Busukura na Maryanga ni hirya ya za Mirangi mu mashyamba. FRDC yaje iza M23 yayiteguye, bahora bari maso, urumva, yayiteguye. Noneho ibatega icyo bita ambush. Ni babahibu bajyanye iriya ngo nibo bakaze,
yego ambushi ubundi ambushi igishegesha uwo bayiteze ambushi rega ambushi ni ariko ikibazo ni kimwe FARDC ihorirwa muri ambushi mu bice bitandukanye ufite wagira ngo bagenda buhumyi wagira ngo bagenda buhumyi yego none ikintu cyabayeho niki aha busukurana amaryanga ni hirya mirangi hegeye hirya cyane kabisa 76 basigaye aho ngaho sur place abasirikare b'intoranywa abahibu urumva amakuru dufite 76 basigaye aho ngaho urugamba rwarananiye pe bashake bazemere akamazina nanjye n'ubwa mbere nari nyumvise busukurana amaryanga komanza FARDC yahuriye n'uruva gusenyara ariko abo bari abasigaye ba FARDC bari bavuye Kanyabayonga mu mujyi cyangwa ni mu nkengero bari ikigaragara cyo ntago bari bavuye Kanyabayonga urumva ni gutya bo bari hirya abandi bari hino uko Mirangi na Kanyabayonga harimo kilometero nka 10 urumva noneho abandi bumvise ngo iyo hirya ibintu byakaze bamena amabombe sasa baramena urumva gusa ikintu kiri wahangaha uyu mujenerali wahaje nawe ari kugerageza manza byanze ariko rero abakongomani bari kubabeshya numvise kuri imwe muri radio za hariya ivuga iti M23 ngo bayikuye Mirangi bayikuye Burindi bayikuye ahandi yitwa gukira ndahibagiwe kandi hose niho bagihari ngo bari kuberekeza Kikuku so mbaraga se buriya ziraharira ntazo mbona pe ntazo mbona ibibazo ntuzise ko abanyamakuru babahaye warning muri Kongo babahaye warning bababwira ko bagomba kujya batangaza inkuru zidakura umutima abaturage hanyuma rwose barababwira bati mugomba kwirinda inkuru zica intege abaturage barwanira igihugu ariko kubeshya nanone ni ibintu tujye tureka kubeshya rwose ugenda ukavuga ngo byagenze gutya na gutya urumva rero ikibazo gihari barakomeza kubeshya abaturage gutya bagira ngo bari gutsinda urugamba kandi bazabasange aho bari zabasange aho bari kugeza amagingo aya ngaya rero irucumi gutyo bimeze muri Masisi ho Masisi aratuje Masisi aratuje uretse isake bwa busasu bwa hato na hato ariko Masisi hafi ya yose kugeza amagingo aya turi gukora ikiganiro haratuje pe nagahenge k'igihe gito imirwano igomba gutajya gusa Kinshasa bari muri kope yo kugera kureba uburyo bakwegerayo mu 23 nase Tshisekedi abirimo ari kubyumva ofete harimo ibice bibiri harimo bari kuvuga bati urumva bari kuvuga bati nyaboneka tabara mukuru w'igihugu hakaba n'abandi hatereka dufite abasirikare dufite n'ibikoresho dufite n'amafaranga dufite n'iki ndiko naba badepite n'abagize guverinoma kuno yicariye mu ntebe hariya baryoshye bamwe bisekera babwiye rwose bamwe nta kintu babwiye ibibazo byo mu burasirazuba bwa Kongo barimo nabuze mbona bavuga ngo gutunga inka muri Kongo ngo bari kwigana u Rwanda n'ibyo u Rwanda babikuremo rwose
umva ingengabitekerezo y'urwango ucengera mu bantu ku buryo ahubwo si iyo gahunda banayikuraye ko batanayishobora ntayo bashobora mubeshye se ntabwo byoroshye ntayo bashobora ntabwo byaborohera habe namba erega buriya u Rwanda rwagiye rukora ibintu byinshi byafashije abaturage ariko bisuzugurwa na benshi urumva ugasanga abantu barashaka ibya mirenge barashaka ibintu bihambaye cyane kandi buryo uhereye ku muturage ko byerekanwe n'ubuyobozi bw'u Rwanda umuturage ukamufata neza ibindi bintu byose bigenda byubakika gahoro gahoro ugasanga igihugu giteye imbere ariko nushaka guhera hejuru gukungahaza bamwe guteza imbere imijyi cyane kurusha ibyaro gufata ibintu ugaca hejuru ntabwo byakunda aha reka twamamaze ari nako tugusaba gukora subscribe ugakora share ugakora na like kugira ngo ujye wakira ibiganiro byacu bya buri munsi gana sosiyete cyangwa se kompanyi ya Lomemo Tours and Transport aho tugufitiye imodoka zo gukodesha z'amoko atandukanye tubafitiye ubwoko bwa Toyota Texel dufite ubwoko bwa Toyota Verity Toyota Coaster Toyota Van tukagira na Hyundai z'amoko yose dufite imodoka zivana abagenzi ku kibuga cy'indege nanone zikabasubizayo bitewe n'icyerekezo wifuza kujyamo mu by'ukuri tukagira za modoka za Safari Cars ni imodoka zitwara ba mukerarugendo harimo aberekeza muri parike ya Nyungwe nayo ba mu ishyamba rya Nyungwe muri parike y'Ibirunga parike y'Akagera akubura parike ubundi si ishyamba so kwa rurimi rw'amahanga parike haba harimo ishyamba n'ibiyaga si ishyamba gusa hari na parike zibamo ibyatsi noneho nuvuga ngo tubatembereza rero mu Kagera mu Birunga muri Gishwati na Mukura n'ahandi hantu nyaburanga dufite za apartema mu bice bitandukanye by'igihugu bitewe n'umufuko wawe iyo uje rero turagufasha kuzibona ubu twatangiye na gahunda yo kujya gutembereza abantu babyifuza muri za parike cyangwa n'ahandi hantu nyaburanga cyane ibigo by'amashuri buriya abana baba bifuza kujya gutembera bakareba uko ibintu bimeze ibyo turabitegura kandi tukanabikora noneho n'abantu bakuru tugazana amakwasiteri tukagira gute kandi ku giciro cyiza tuba dukwiye no kumenya igihugu cyacu yego abanyamahanga ntibakidutanga cyane twe dutura ahantu heza ntituhenjoye iyo gahunda rero irahari nk'ubu tariki 20 tuzerekeza mu Kagera turi kumwe n'abanyeshuri urumva so ikintu kiriho rero ni iki rwose abari tayari ni karibu sana ubundi tubigenze gutyo akabana bwabo bukerarugendo bushingiye ku muco ubukerarugendo bushingiye ku muco dushaka kugenda tugafata umuco ku Nkombo umuco wo mu Bigogwe umuco wo mu Mutara gutyo ku buryo dukora ubukerarugendo bushingiye ku muco turimo turanategura kuzagenda tukibera muri Gishwati tugakama tukanywa amata tugacana igishito tugavuza umwirongi tukanyobanwa akaza biryoshye n'uduhema twawe ukaryama ugatuza urumva so ni ukuvuga ngo ibindi bisobanuro rero ni kuri wadusura kuri website yacu kuri www.lomemotours.com cyangwa ukatwandikira kuri email info@lomemotours@gmail.com naho telefone ni 078 70 32 54 9
waba uri mu mahanga ukongeraho akamenyetso ko guteranya 250. ari nako wagana Prime Herbal Clinic, ivuriro tugufitiye imiti ikomoka ku mugabane wa Aziya. Aziya bakunda gukoresha ibimera cyane bagakoramo imiti itavangiye. Yego, iyi miti rero ikarikorerwa mu bihugu bya Malaysia, Ubushinwa, Ubuhinde na Philippines. Ivura indwara nyinshi. Ahantu hose uzi ko ufite ikibazo, haba diabete, haba umuvuduko w'amaraso, kanseri, prostate, iki byose tuba turi tayari kukuvura. Ariko muganga akavuga ati bimwe bitararenga inkombe. Nibyo byiza n'ubundi kwivuza hakiri kare. Yego. Nuvuga ngo dukorera hano mu mujyi wa Rubavu, hariya ku muhanda w'amadepo, ni umuhanda mushyane mu makoro. Kuri leta haribona hakurya hari etage. Iyo etage hari ibyapa bya Prime Herbal Clinic. Ukeneye ibindi bisobanuro, dore ko umuti aho uri hose ku isi wakugeraho dukoresheje DHL Express na iposta. Wanaduhamagara kuri 0788 99 056. Mu Rwanda hari amakuru ahari. Mbere yuko tuhagera, ese hari icyo waba wamenye ku kaduruvayo kagaragaye mu nteko ishinga amategeko ya Kongo? Ya ejo. Aho yego. Aho Vitali Kamere yarakaye. Yarakaye aravuga. Aratongana ku mugaragaro. Aravuga. Nani na rimwe. Arimo hari abantu bari kuririmba basakuza bashaka kuburizamo irahira ry'abagize guverinoma. Ibya Kongo rero biracyari agaterera nzamba. Muri iriya nteko nayo irimo ibice bibiri. Byinshi ahubwo. Hari abari kwa Kabila, hari abari kwa Tshisekedi, hari abari kwa Mboso. Yaragarukaga kuri Mboso. Uko Mboso amakuru dufite afite ukuntu hari umubano abanyemo na nyina wa Tshisekedi. Urumva Tshisekedi yari yamukatiye. Nyina arangije aravuga ati wa muhungu wawe mubano mbanye na Mboso. Nyina wa Tshisekedi attention ukomeye mu miyoborere ya Tshisekedi, mama we ni uyobora. Urumva attention we Keba nayo Mboso agomba kujya mu ki mu nteko. Urumva ubwo rero Mboso nawe kubera ko azi yuko hari umubano wihariye abana na nyina wa Tshisekedi, wo ntashatse kuvugaho byinshi. Urumva ubwo nawe ari kubidurumbatanya, kandi nyina wa Tshisekedi nta kintu yakora bitewe n'impamvu. Ubwo nditambuke ndiyirukanye. Urumva ubwo rero uriya azazengereza Kamere no kuntu yagiye batanamushaka. Kamere yageze ubwo arakara, Kamere irabyuka. Kamere yabyutse nawe yitwa Kamere. Urumva ndabategetse muraceceka cyangwa ndimuceceka. Ari n'amakuru avuga ko buriya mu myanzuro yose ifatwa Perezida Tshisekedi, mama we imyinshi 70% ni uyifata. Yaramubwiye yashaka kuzamura umutwe, aramubwira ati we iki gihugu rwe twakiriye nge naswo hari wari wabigizemo kuba waragize amahirwe ukaba perezida, byo reka tukubwire turi bakuru. Ngayo nguko Kamere ntabwo bizamworohera kuriya gucikamo ibice, kuriya gukorana n'abantu batamukunze. Kiriya gihugu kimeze ni nkaho cyicariye ikirunga cyenda guturika. Kiriya gihugu gifite ikibazo gikomeye, hari igihe kizaturika po. Hanyuma rero reka turebe n'amakuru avugwa hano imbere mu gihugu, turebe ukuntu ibintu bimeze. Ariko nabonye urutonde rw'ahantu umukandida wa RPF aziyamamariza, niba ari rwo sinzi. Gahunda yo kwiyamamaza. Gahunda yo kwiyamamaza narubonye reka ndebe niba ari rwo. Reka ndebe niba ari rwo. Sinzi, abantu baraza kutubwira.
nabonye Musanze ni Busogo tariki 22 azari ku isabato. Rubavu Gisa tariki 23 azari ku cyumweru. Ngororero Stadium tariki 24. Muhanga Shyogwe tariki 24 umunsi umwe na Ngororero. Nyarugenge Rugarama 25. Huye Public Parking 27. Nyamagabe Nyagisenyi 27. Huye na Nyamagabe nawe ni umunsi umwe. Nyamasheke Kigano Playground tariki 28. Rusizi nayo ni umunsi umwe. Rusizi Stadium tariki 28. Karongi Mbonwa tariki 29. Ngoma Groupe Scolaire Kabare tariki 2 z'ukwa karindwi. Kirehe nawe ni tariki 2. Kirehe Gardens urumva. Bugesera Kindama tariki 3. Gicumbi Mukarange tariki 6. Kayonza Nyagatovu Mukarange hari Mukarange ya Gicumbi na Mukarange ya Kayonza tariki 7. Nyagatare SS tariki 7. Gakenke Nyarutovu tariki 9. Gasabo Bumbogo tariki 12. Kicukiro Gahanga tariki 16. Akaniko nabonye manza nta kandi mbona. Gatsibari bw'Irimura ntayo mbonye. Burera tuba twegeranye. Oya. Burera ntayo mbonye. Nyabihu ntayo mbonye. Akandi karere ntabonye nakahera ka Nyamagabe harimo. Nyagisenyi. Ahubwo nuza aka karere kegeranye na Kigali Kamonyi ntayo mbona. Hari uturere bura tuba twegeranye kurya abaturage na Rwamagana ntayo mbona. Ariko ikigaragara yego iyi gahunda ebana nuko nyine umusaza amenyereye kuganira n'abaturage kandi birumvikana agomba kuzerekana ibyo azabagezaho, ariko harimo akazi kenshi hafi buri munsi, hafi buri minsi ibiri. Ni gahunda yegeranye iregeranye cyane kabisa bikomeye. Ahubwo ngewe ikintu nibaza izaba iri mu bwitange. Ngewe nifitiye amatsiko yo kuzigira mu kwiyamamaza kwa Frank Habineza na Mpayimana, aziyumvira ibyo bazabwira abaturage ugereranyije n'ibikorwa bya perezida uriho kagereranya n'iby'aba bahungu biba bigoye cyane bazahangana nawe. Gashaka kuzagenda ngo ndebe ibyo bazabwira abaturage, nifatire utwo dufuteje cyane. Tuzakomeza n'izindi nkuru. I Nyanza hari umusore wagiye gusaba umuyobozi w'umudugudu, ariko amatora yasigaje iminsi 33. Amatora yaje rwose. Hari umusore wagiye gusaba umuyobozi w'umudugudu ngo amwishyurize amafaranga ye yasigaye ubwo yicaga umuntu. Ngaho njye munyumvira none biri ku museke. Amafaranga bamusezeranyije yo guhitana umuntu bamuha avance andi ntibayemo. Bamudugudu nta kintu kizajya kibasiga koko. Umuseke wamenya amakuru ku rwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha rwataye muri yombi abantu 3 aribo Tofiri Nyamurinda w'imyaka 42 bikekwa ko yahaye ikiraka Atanaze nta upfa bimaze w'imyaka 26 wafatanyije na Ndagijimana Vincent Bahimba Mayambara. Iryo zina ryonyine se, iryo zina ngo nta upfa mbimaze, nta upfa bimaze. Iya rigenderaho najye kwica mugenzi we nariko azapfata bimaze. Icyo kiraka cyari cyo kwica Clementine Mukeshimana w'imyaka 35 wari umugore wa Tofire yaranapfuye Nyamurinda. Nyakwigendera Clementine yaratuye mu mudugudu wa Bayi mu kagari ka Cyotamakara mu murenge wa Ntyazo mu karere ka Nyanza.
amakuru avuga ko nyakwigendera Clementine yari yaratandukanye n'umugabo we Tofile bari barasezeranye byemewe n'amategeko bitewe nuko Clementine atabyaraga maze umugabo we Tofile amuta mu nzu asigara ayibanamo wenyine ajya gushaka undi mugore mu kwezi k'Ukuboza 2023 Clementine yasanzwe mu nzu we yapfuye nta ndwara yarizwe afite cyakora abahatuye bwa mbere baketse ko yarozwe muri uku kwezi rero kwa gatandatu 2024 bikekwa ko nta upfa bimaze Atanazi yagiye kureba umukuru w'umudugudu amubwira ko yahawe akazi n'umugabo wa nyakwigendera Tofile Nyamurinda ngo yice umugore we Clementine amwizeza amafaranga 200,000 y'u Rwanda. Ayi Desa niyo bari bumvikanye. Desa amiri? Gusa ngo yabanje kumuha avance y'50,000. Ayiwe. Iryitaniro niryo ryabaye akaga. Ariko kuri hari mwabiteye ibaze kwica umuntu hejuru y'200,000. Bakamuha Desa bakamwemera Desa ngo yice umuntu. Ibaze. Bakaba bamuhaye senkana. Bitagayitse. Urumva atari ikintu kigayitse. Ikibazo gikomeye cyane. Kwica umuntu ukamukura ku isi hejuru y'250. Rero no babaye baguhaye na 50. None andi barayamwimye. Nubwo turi guseka umuntu yarapfuye ariko akabiguseka. Nicyo cyerekana ko kumena amaraso y'umuntu ari ikintu kibi cyane. Dore ntibibagarutse se ntibivuyemo ntibitanze bubwaho. Umukuru w'umudugudu wa Baya akimara kumva iyi nkuru yahise amenyesha RIB nayo ita muri yombi y'abagabo batatu ari Atanazi wivuyemo agatanga amakuru ko yishe umuntu. Ibase. Tofile bikekwa ko yatanze ikiraka na Mayambara bikekwa ko nawe yagize uruhare mu kwica Clementine. Burya abana mwisha ari babiri amafaranga bayariyeho senkani barazigaye. Abakeka ko kwica nyakwigendera aramakuru avuga ko bamunigishije igitenge ubwo bamusangaga iwe. Ewe. Ayo gukora imbira cyane. Ibi bintu babyumva ute mu byukuri? Biteye isoni n'ikimwaro. Biteye isoni pe. N'ikimwaro. Cyukuritiye tuvugisha ukuri biteye isoni n'ikimwaro. 200,000 senkani 150 ryo ryari koroje. Senkani kandi bayariyeho bombi. Kandi ni ikibazo. Abantu rero bakwiye kujya banasuzumwa bakarebwa niba nta kindi kibazo cy'imitekerereze. Ikibazo cy'imitekerereze nge ntacyo mbona ahubwo n'ubwicanyi bwabokamye. Gusa ubu urumva ari ikibazo cy'imitekerereze nta bumuntu bafite. Burya n'umusazi wa wundi uzi mu muhanda wakubise umuntu ikintu mu mutwe wavuga uti byose turamuzi ko ari umusazi. Oya wenda bishobora no kubaho umuntu akica undi yitabara wenda mu yego mu bujura uciye icyuho ariko none ibaze gupangira umuntu utazi n'icyo apfa na mugenzi we uti tuzamwica duhari senkani. Biteye ubwoba pe. Biteye ubwoba. Ngayo nguko ni ibibazo bitoroshye. Hanyuma rero indege yari irimo vice perezida wa Malawi yagaragaye abantu bapfuye. Izi ndege ziri guhitana abayobozi b'igihugu. Gusa muri Kenya ngo chef d'état major indege. Perezida wa Iran indege ari kumwe na ministre yego. Kandi n'uyu wa Malawi yarakumwe abantu 9 aryo wa Afghanistan nako wa Iran nawe yarakumwe n'abantu 9 nabo bari hafa aho ngaho. Sinzi pe. Arya Malawi niyo iri muri SADC cyane Botswana. Ni Malawi da. Ni Malawi. Indege yari yabanje kuburirwa irengero. Aba expert bayibonye ku munsi w'ejo. Byabonetse mu ishyamba. Wenda tuvuge ko izi ndege zishaje na perezida wa Iran nabonye yagendera muri kajugujugo muri 76. 1976 ntarabaho n'abakuru banjye batarabaho. Aha
ntawamenya amabanga igihugu gikomeye nka kiriya. Gusa perezida wa Malawi Lazarus Chakwera yavuze ko uyu vice perezida Saulos Chilima na bagenzi be bari kumwe muri iyo ndege ya gisirikare bapfuye ikikubita hasi, ndetse hahise hatangazwa icyunamo mu gihugu hose. Cyangwa ntiyabanaga neza na sebuja. Aha. Niyo mpamvu mubwira ngo iyi si bifite wasanga atabanaga neza na sebuja, akareba akavuga ati nka byandi byo muri Kenya, William Ruto ari vice perezida, Kenyatta ari perezida, bagahangana, tenimuzamutore, barakoranye. Ugenzuye neza nubwo tutayatwita ku makuru yo muri biriya bihugu, wasanga harimo akantu. Tujye twigendera n'imodoka, bazaturasira imodoka wenda yahiri mu karokoka. Indege ye ni huru. Buriya muri iriya ndege ya Irani harimo umugabo umwe, ngo niba yari sinzi ko bajya bita mu Cyarabu, bari batora niba ari iki. We burya ngo ntabwo yapfuye nyuma. Ahubwo bari gushakisha amatelefone za ndege zerekeje iriya yindi, barahamagaye waritaba. Amaze kwitaba aravuga ati nge sinzi ahantu ndi, ndi kubona ntazi ahantu ndi. Urumva nibwo bamenye ko indege ishobora kuba yageze ute, yakoze impanuka. Bongeye guhamagara, ni ibibazo. Yari asigaye ari uwo gutanga iki amakuru. Twasoza reka dusoze tunabashimira cyane mwese mwadukurikiye, kandi tubararikira gukomeza gukurikira ibiganiro tubagezaho hano kuri Bingwa News TV. Mukore subscribe abatarayikora, mukande like kuri ibi biganiro tubagezaho, munabisangize n'abandi benshi. Mwari kumwe nanjye Boni Buranga, nanjye Patrick Maisha. Kubanga bw'ibyuma ni Alfred Dokuze. Amahoro y'Imana akomeza kubana namwe.